Wiriwe? Eh, muri. Yiri makamakuru. Ni meza. Patangira twibwira. Nitwa Zirimwabo Jean Damascene. Eh, nkabanuye mu mudugudu wa Bwiza, mu kagari ka Kimisagara mu murenge wa Kimisagara, mu karere ka Nyarugenge. Jean Damascene. Ku kibazo cyabaye cyo kuba kuri hagati yawe na ba Constantine na Julienne. Icyo kibazo giteye gite? Ikibazo ukuntu giteye. Ikibazo ukuntu giteye gutyo. Yewe yezi mwaba Jean Damascene uzi ku izina rya Kazungu. Ni ryo banyita Kazungu. Yewe nari ndyamye ndi mu rugo. Noneho nkomeza kumva abantu basakuza cyane. Basakuza cyane. Ndari nkasangaye. Byari nko masaha ku mahari buri. Yari nko masaha 10 kwa kane bura ni kwa kane. Noneho nkomeje kumva abantu basakuza nabyutse ngiye guteka. Ndabyuka. Ndagenda nshamfatisha imbabura. Maze gufatisha imbabura, umupapa bita Fidele uzwi ku izina rya Fidele ucuruza imyenda, nari ndi gufatisha imbabura ndamubaza nti ese ko ndi kumva hano hanze abantu basakuza bari gusakuriza iki. Arambwira ati buriya bashobora kuba atari abantu wenda bari kwigendagendera kuko duturanye n'inzira ruhurura. Ruhurura igabanya Bwiza na Kimisagara. Noneho umusaza bita Fidele yarasohotse ageze hanze. Yageze hanze akimara kuhagera ati ndi kubona ati n'abakobwa bari gusakuza ati n'umubyeyi. Ariko nkakomeza kumva bari gutukana ibitutsi by'urukoza soni. Wumvaga bari gupfa iki? Numvaga ibyo bari gupfa kuko njye nabyutse numva abantu batukana ntabwo mbizi. Njye ntabwo mbizi. Noneho bakomeje gusakuza umusaza bita Fidele nawe araza arambwira ati ntibere mu kazi hara mu nzu. Ati ntabwo bira ngomba kubyumva reka nigire mu kazi. Nanjye nari ntetse nari nicaye ku gatebe. Ariko umuryango wanjye ukaba wegeranye n'umuryango w'amarembo. Nagize gutya numva hacize nk'isaha numva umukobwa umwe arazamutse avuga ngo ariko ngo ubundi ngo izi mbwa ngo ziba ngo mu gipangu zirirwa ngo zibunza ngo turago ngo zazanwe ngo na ruhurura ngo zikaza ngo zikadufata ngo reka ngo ngeyo ngo ndebe ngo icyo bankoraho. Amaze gutukana n'uwo mugore. Noneho njyewe nakomeje kubyumva nabanditse uwo muntu uje mu gipangu aje kurwana nandi buran nahise ntekereza abantu ni njye njyenyine ndimo reka mutangire asubire hanze. Nuko nari ntetse numvaga yuko arimo aje kurwana abantu amavuta ari hariya ashobora kuza akanakubitamo n'imuye cyangwa se bikanagenda gute cyangwa nanjye akari ntera. Uko nakabitekereje ndamubwira nti subirayo ujye kurwanira hanze. Yego nakomeje mwimira kuko ari mu gipangu yanze gusubirayo nibwo yahise amfata mu izosi. Amfashe mu izosi ndamubwira nti ese ko mfashe mu izosi ukaba umfashe mu izosi bimeze bite wasubiyeyo ukajya kurwanira umwari muri kurwanira. Nkimara kubimubwira ubwo nahise mbona andiye inzara mu izosi na umwe murahabona. Ubwo akimara kundya inzara mu izosi nahise ndakomeza ndamusunika. No, ndamubwira nti subira inyuma ugende ujye kurwana aho wari uri. Mu gusubira inyuma yakomeje aramfata imyenda nari nambaye arayishwanyaguza. Amaze kuyishwanyaguza njyewe ikintu nakoze namaze kuva amaraso namukubise urushyi ko mu mugongo. Nyamara kumukubita urushyi ko mu mugongo yarandekuye ndavuga nti subirayo ugende aho wari uri kurwanira. Abantu nibwo bahise baza. Abantu baje batinye nabo babona undi azamukanye urutare rw'ubu batinya kuhaza batinya kuza kudukiza bamwe bari bari hakurya ya ruhurura bahe bigenderaga. Noneho abantu bo mu gipangu nibo bahise basohoka baraza baradukiza. Bakimara kudukiza ariko nahise mbona amaze kuvirirana amaraso amaze kunkubita ibuye ku kuboko hano ku nkokora. Noneho nkabona mu kiganza nkumva haratose ndebye mbona ni amaraso. Noneho ndavana ese ko bambishije amaraso nta kintu mva nabo ubu
nibwo nahise mbona agace karakerete. Nindaho kubisubiye muri bombi. Nindaho kubisubiye muri bombi. Ntabwo njye mbaza amazina ariko nturiya muto muto. Uriya muto muto ya niwe muri Constantine. Ntabwo nzi niba ariwe Constantine ntabwo muzi. Ubwo niwe wahise ankubitibuye. Akimara kunkubitibuye abantu bahita badukiza. Bamaze kubona ko manze kuvirana amaraso. Ubwo twarakomeje bamaze kudukiza. Noneho nahise mfata agace k'agahini kari kari aho hafi. Agace k'agahini. Nakubita umwe muri bo wari urimo w'inzobe. Nkamaze kukamukubita nibwo abantu bahise baza baradukiza. Bamaze kudukiza ubwo barakomeje bafata intare z'amabuye barambuka. Bambutse bambuka akantu k'akarigori karimo hagati katugabanya igipangu cyangwa kugana icyakora. Bafata intare z'amabuye bashaka kuzitera mu gipangu. Bakazitera hejuru y'amabati. Bakazitera hejuru y'amabati. Noneho ariko hagati aho ngaho uriya w'inzobe w'inzobe niwe washakaga kugira ngo ameneho amavuta nari ntetse. Noneho aricyo gityane cyatumye njye bimbabaza cyane. Nonese abantu bashaka kumenera ibiryo bakaba bashaka kumenera ibiryo ubu bimeze bite? Ubwo bageze binjira mu gipangu n'ubundi twarwaniye mu gipangu kuko njye nabimiraga mbabuza kwinjira mu gipangu mbabwira nimusubire hanze mugihe mujye kurwanira hanze. None ndabaga nese ko muje kurwana hano mu gipangu nta muntu urimo muje kurwana nani? Ni njye njyenyine wari urimo n'undi musaza bita Fide. Fide akavuga ati mwasubiye hano. Ndakomeza ndabimira nkomeje kubimira. Ubwo nibwo ibyo byose byahise biza njya ku kagari. Nagiye ku kagari mpageze mbaza abanyero ndabaza nse umuntu bakuriye ari hehe. Nari ndi kuvirirana nambaye imyenda yacitse imyenda yanjye yose yarashwanyaguritse. Barambwiye ati noneho genda mu rugo ugende mu rugo witegure uze bakujyane mujye ugende ujye gutanga ikirego cyawe kuri RIB. Nageze kuri RIB ako nyiraho ngaho ku kagari baraje nabwo bashaka kunkubita kuko bamanutse mu ruhavu rw'akagari n'igipangu kiri hirya bafite amabuye. Baraza ariko bahise bayaterera hafi aho ngaho ku kagari. Baraza bageze ku kagari nibwo Gitifu yatubwiraga ati mureke mbafotora. Baradufotora barangije kudufotora baduha imodoka y'umurenge. Imodoka y'umurenge yaraje imodoka y'umurenge iratujyana. Tugeze ku murenge nkumva barimo barasakuza cyane ariko basakuzaga cyane njye ntahari nari ninjiye mu biro bagiye gutanga ikibazo cyane. Baduhaga ikibazo baduha impapuro tujyana Kacyiru. Tugeze Kacyiru rwose twarahageze tumaze kwicara njyewe ikintu cyose kinyereka ko abo bana ari abasazi. Umumama w'umubyeyi yaraje arababaza ati ese hano ni hehe haba amatuwarete? Umumama niwe wamubajije batamuka kumutuka ibintu byinshi. Noneho umumama aravuga ati aba bantu bashobora kuba atari bazima. Nibwo ko umumama yababwiye ariko umumama nahise mwegera kuba twari twicaranye ndavuga nti abo bantu bihorere rwose bibataho umutwe. Nuko nk'uko umumama nahise amubwiye arambwira ati none nibo bagukomerekeje noneho? Umumama ati ubwo umumama twahise twinjiye barahasigaye turaza. Ubwo tumaze kuza byageze Kacyiru bababwiye ngo iki? Kacyiru baduhaye ibisubizo batubwira ko tugomba kubizana Kimisagara. Kuri RIB tuhageze narahagiye kuko nahagiye mbere narumva nahisemo ntega ndaza nsubira Kimisagara. Nahageze ndaza mbahereza igipapuro n'inkwe Kacyiru barambwira ati noneho utahe ujye mu rugo turaza kuguhamagara cyangwa se uzagaruka ejo. Bwarakiye mu gitondo nsubirayo nsubireyo ndagenda barahansanze nabwo barantuka. Bamaze kuntuka kubwo byageze naho abaturage bari bahari barambwira ati ese aba bantu nibo mwagiranye ikibazo? Ndavuga nti nibo twagiranye ikibazo. Noneho havamo umufande umwe ndavuga nti ese aba bantu kuri kubona ni gute umuntu twarareganye pe hano turi ntabwo turi mu giturage turi imbere y'inzego z'ubuyobozi. Bari kumbwira ngo bakantuka ibintu byinshi ngo ninterahamwe ngo ndiki njyewe mwambabaringe nkitahira niba wenda ari n'icyo mwongera kumbaza njye nkaza kugaruka. Nibwo umufandi umwe arambwira ati noneho ati niba bari abagore bo muri gutukana taha ugende ntitugukenera turaguhamagara. Ariko njyewe ikintu cyatumye
ubwo ibyo ngibyo byararangiye nagiye kubona mbona inzego haje inzego z'umuyobozi w'umudugudu z'inzego z'ubuyobozi bw'umudugudu baraza barambaza tese bitibiti tiso atese witwanda ahubwo ntinitwa kazungu barambaza tubwira amazina yawe yari kumaranga muntu bayiranga muntu yanjye maze kubayiranga muntu yanjye ubwo bari baje muri raporo baraza ariko jyewe ntabwo ningeze njya kwa mudugudu nagusa nyuma nibwo navuye kuri ribu barambwira uti jya kwa mudugudu ugende baguhe raporo No, bihuza nuko baraye bavuye iwanjye abo bakobwa babazanye baraza abaturage bari bahari batanga abantu b'abagabo babo nge kuko ntari imbazi naravuze nti ibyo abaturage bari bahari bemeza birabari ibyo nge nta mugabo nari mfite abagabo nari mfite bari abo mu gipangu n'abantu bose bari bahari ariko sinari mbaza amazina ku buryo nariko bango ngo yitwa runaka yitwa runaka ni bande batanze bamwe naho mu gipangu cyawe cyonyine cyangwa nabo bazanye ababo oya bazanye abantu bo hanze bazanye abantu bo hanze nabo batanga n'ubuhamya nabo batanga ubuhamya noneho bari bavuze ngo nasobanu uba mu gipangu cy'iwabo babana witwa ngo nibo yahoze ari umuyobozi w'umudugudu baramubaza ngo ese baramuhamagaye ubuyobozi bw'umudugudu bwaramuhamagaye buramubaza ngo ese aba bakobwa ko bavuga yuko wari uhari babakubita nibyo cyangwa si byo uwo nguwo wari uhoze ari umuyobozi w'umudugudu yaravuze ngo abo bakobwa nibo bagiye guteza intambara muri uwo mudugudu kuko byose bitangira nari mpari ni uwo mugore wabaga mu gipangu niwe wabyivugiye bahita bavuga ngo uwo mugore niyo ntashaka ngo bamuhe ngo piriyave niba umuntu azajya azira wenda kuko umuntu aba yavugisha ukuri ntabwo umuntu aba abizi si byo ni ukuvuga ngo umugore atema abo ngabo abakobwa basaba ngo ati mumuhe piriyave ni ukuvuga ngo abo bana baduhaye amezi abiri si byo baduhaye amezi abiri niba aribo ba nyir'inzu twe ntabwo tubizi ariko si bo twishyura ngo ni ukuvuga ngo ntabwo twagira ngo mutubarize impamvu abantu batanga piriyave inzu atari izabo niba nyir'inzu yarababwiye ngo baduhe piriyave nabyo tubimenye kuko umuntu aba mu nzu ayishyura ntabwo umuntu ayiberamo ubuntu sibyo mbese ubu nkange ni gute nshobora kuzana aba maze ahantu ndaye ahantu mu nzu umwe umuntu akansanga iwanjye akankomeretsa si mu nzu sibyo sinzi n'aho ava sinzi n'aho ajya ibyo byonyine nkaba ari byo nzira urumva si ikibazo ikibazo cya piriyave icyo uzakibaza uwo wishyuye mbese uwo nishyuye namwishyuye nta n'umunsi urashyira namubaza piriyave kuko aba yari uwo mapiriyave aba yarambwiye ati reka ngusubire amafaranga yawe wigendere kandi nawe yamaze kuma ako kanya yahise ampamagara arambwira ati ihangane ati namaze kumva ati ibintu byakubayeho ati ariko atabo bana ati ni abasazi ati bihorere urumva ukuntu nyir'inzu ujyamo yahise ampamagara ndi ku kagari arabimbwira ndamubwira nti niba naraguhaye amafaranga inzu atari izawe simbizi ariko abantu barimo baramuhohotera bakaba amapiriyave niba naraguhaye amafaranga atari ayawe zana amafaranga uyasubize njyayo ba nyirabo njye mbona ibonera amahoro kuko njye nta kintu mpfa n'abantu ese ko wabareze ubu ngubu ikibazo kigeze he muri ribu ni ukuvuga ngo narabareze ikibazo kiracyari muri ribu ejo nagiyeyo twese turi kumwe aribwo bantukaga nibwo bambwiraga ati tahire igisubizo turi bubahe turaza kuguhamagara kuko babonaga ko n'ubundi nta gisubizo baduha turi kumwe babonaga ko tutaribwo badashaka kumpa amahoro hashaka kumwubitira imbere ya polisi siko n'umutipe w'ije ya bundi ubwo bari kukubita gute none se abantu bari batamitse kuvuga ngo ni interahamwe ngo gutya na gutya amagambo menshi ati nawe ati iminsi yawe uzayihombe hari iminsi n'ikibazo ntikirarangira bazi gutetse ko iminsi yanjye nzayihombe hanyuma ukaba usaba ikidusoza njyewe ikintu nsaba ni ukuturenganura sibyo tukamenya ngo niba inzu ari izabo sibyo cyangwa se niba uwo twishyura tumwishyura ku ibanga cyangwa se ikindi niba tukamenya ngo inzu ni izaba ari abakobwa cyangwa se inzu ni izuriya mugore kuko uwo twishyura atubwira ko nta kibazo nawe nta n'ikibazo nawe tunafitanye ntabwo wavuga uti yanze kunyishyura none ubwo yanze kunyishyura reka mutume bo muri abakobwa si abayobozi sibyo yakagombye kudutumaho abayobozi atubwira uti mwebwe mwanze kwishyura ubwo mwanze kwishyura muvemo cyangwa se tubahe piriyave kugira ngo umuntu aturuke hirya utanamuzi ngo aguhaye piriyave inzu utari wayimaramo n'umunsi nibwo ni ikibazo si byo ubwo njyewe
icyifuzo cyanjye icyifuzo cyanjye sibyo narahohotewe kandi nahohotewe abaturage bareba sibyo ntago nahohotewe cyangwa se ntago twarwanye nijoro hatabona ngo wenda abantu ariko mwese mwararwanye bivuga ngo mwese mwarakomerekera mwarakomeye ujyanye nge nakomeretse nge nakomeretse nabo bafite ibikomere bavuga yuko wabateye nyine ni bya bindi nyine byo kwikiza ni bya nibyo kwikiza umuntu akaba nizi ko mu mafuta ariko akaburi byo akora kuko umwisaha ni nge nyiri kwa muganga ibyo ubu niba kugeza kuri isaha rye nyiri kwa muganga ni gute wambwira ngo umuntu yarakomeretse nta gisebe yerekana niba wavuga ko yakomeretse hari ibyo yerekana byo kunkora ngo nahandi hatagaragara ngo umugongo ngo wenda nawe wamukubise inkoni cyangwa iki simbizi ibyo nibyo avuga ni ukuvuga ngo kunkora kunkora namwe mumirebye ni ku gikuta kubera ko nari mbafashe barwana bashaka kumenaho amazi nabafashe tukajya tugenda twikuba ku gikuta naho hantu harahari ku gikuta twagiye twikuba niho ku gikuba niho yakobotse sibyo ntabwo nta kintu nigeze mukubita ku kuboko hari umuturage se nimurebe yemeje avuga uti kazungu yarafite ibuye yararizanye ari gukubita kuko ntabwo mbizi kuko urubanza rwabaye ntahari none se ni gute umuntu ashobora kuvuga ngo yarakomeretse nta gisebe yerekana aho niho yerekana ahandi avuga yuko nyine atahererekana ari mu myanya y'ibanga ahantu utakwereka muganga ahantu utakwereka muganga uhabaho wababaye ko nge nambuye se kwa muganga dogiteri akandeba abantu nari nakomeretse ku mavi kunambuye kwa muganga ni gute wadashaka kugira ngo yerekane aho hantu yakomeretse akumva ko ngo yakomeretse ahantu hatagaragara hababa ushobora kwereka muganga wagize ikibazo ese utekereza ko nabashobora gufungura ikirego bakurega ubwo ntibandega bazandega nanjye mbareka kuko iyi saha narabareze sindamenya igisubizo niba kima wenda nabo bafite ibyabo barimo simbizi sintekereza umuntu ntekereza ukwanjye ntabwo ntekereza umuntu rwose kuko buriya buri muntu wese agira uko atekereza sibyo niba bari kundega ahandi sibyo cyane niba bari kundega wenda mu mudugudu mbamo ndabyemera rwose niba namamagara njye mbitaba sibyo kuko icyumweru n'iminsi ngaho maze ndyamye mu nzu ni iminsi myinshi sibyo ese hari ahandi wakomeretse usibye ku mavi naho mu ijosi ndi kubona nakomeretse ku nkokora y'iburyo urahabona sibyo akaboko sinagahina sibyo ubu ngubu ntabwo nagahina rwose ugahina urebe sibyo ubu ngubu kugira ngo mbe nakaraba no gushaka umuntu nkarabye sibyo ntabwo nakwikarabye byose ibintu mubwira ndi seriye sibyo wabaze n'abantu rwose tubana mu gipangu ni no kurya sibyo ni no kurya ni ukuboko kw'iburyo ni ukuboko kw'iburyo numva ni ikibazo sibyo nta kintu nakora ni ukwicara njyewe ikintu nasabaga ni ukuba nk'uko n'ubundi narenganye bandenganura sibyo nkamenya ngo ndarenganuwe cyangwa ndanarenganye sibyo kuko buriya ibintu ni bibiri havamo kurenganurwa cyangwa kurengana sibyo kuko niba abantu baragiye kundega mu zindi nzego z'abanyamakuru hari impamvu bagiye kubazana kuko ntabwo niyumvisha uburyo ki wajya kurega umuntu uwurega ntiwamubona uwo ugiye kuregera ubanje kumucisha mu rugo sibyo ese mu rugo niho ikibazo kihabereye byongeye si no muri wa mudugudu ese icyo agiye kukubariza mu rugo yaje akakimbaza turi kumwe nge nawe imbona nkubona ni nayo mpamvu twagushatse kugira ngo nawe tuganire twumve uruhande uriwe kuko ngiye kugeza kuri iyi saha pe murampamagaye mumpamagaye ndi mu rugo ndabitabye sibyo ndabitabye ikintu nge maze kubitaba murambajije ndababwiye ndabasobanura uko ibintu byagenze sibyo ntabwo mvuze ngo byabereye muri Kimisagara ntabwo mvuze ngo byabereye mu cyahafi ntabwo mvuze ngo byabereye hehe byabereye aho byabereye ni hamwe ni naho ikibazo cyabereye ni naho abaturage batanze ubuhamya bari sibyo ntabwo niyumvisha uburyo ki njyewe byaranangaje kugira ngo abantu njye kumva numve ngo bagiye gukorera ngo mu rugo ngo niho bagiye gufatira amakuru njya kubona mbone ku matelefone mbone hariho abantu ntigeze nanabona nkumva umuntu aravuga ngo gutya nkumva umuntu aravuga ikintu ntiyari ahari ntazi ubuntu bigiye ibintu uburyo byatangiye ahubwo ari kuvuga ibintu aho abivugira si ibintu byabere ari kubivugira mu rugo ni ikibazo ahubwo ngewe nanagize niyo mpamvu natwe twagushatse kugira ngo tubwire uko byagenze nge ndabonetse ndahari ntaho ngiye nsibye ndi umunyarwanda ntabwo ngiye kure ntabwo nimutse
sibyo niba na naho hoteye umuntu bigaragara niba nabo baramo hoteye bigaragara sibyo uje kumugaragaro kandi buri muntu wese anyurwa sibyo ngiye ni make hagati ya nyimwembi muhabwa ubutabera nicyo we wifuza ngiye ikintu numva nifuza sibyo niba bararenganye koko bakaba bararenganye bigaragare sibyo nanjye niba nararenganye bigaragare sibyo ibintu byo kujya jya bigenda bikemukira ngo mu ngo z'abantu nta nama zihabera sibyo nta nama zihabera mu ngo z'abantu kuvuga ngo twari turi ngo twagiye mu rugo ngo rwo kwa runaka aho nsimaze kuki se bataje kuri teri cyangwa bavuga uti reka tujyaho inama y'umudugudu ibera tubareho dukemura ikibazo bakajya kugikemurira mu rugo rw'abo babo bakubakora ako basi uranyuzwe yuko noneho twagiye ahantu hose twavugishije abayobozi nawe tukaba tukugezeho none uranyuzwe ngenda nyuzwe ariko nubwo nyuzwe nubwo nyuzwe njyewe nyuzwe ndebye ntabwo njye nyuzwe kuko impamvu ntanyuzwe sibyo kuko njye impamvu ntanyuzwe waje kumbaza sibyo waje kumbaza ndabyemera uranambajije unavuze nuko ubyumva nabasobanurira ariko nubwo mumbajije nkabasobanurira sibyo mumbajije bo mwarababajije kera sinzi ibyo bababwiye sibyo ibyanjye barabizi babyumvise barahari ariko nuko wagize umujinya wo gutanga amakuru yuko wenda bari babanjeyo ariko nakwiseguyeho nyine ndabyumva babanjeyo nk'abantu bari bahamagawe noneho nawe bakugezeho nka gutanga amakuru kuko ariko wabyumvaga yuko babanje mu rugo rwabo njyewe ni umujinya wagize bituma nawe utavuga uko ubyumva ariko ubu ngubu nizeye ko hasi hagati yacu nawe nta kibazo kindi kirimo noneho tubogamiye nta ruhande na rumwe ubona ko turiho ntabwo nabura kutagira ikibazo ikibazo ufite ni ikihe ngo dore ikibazo mfite sibyo wenda muri abanyamakuru sibyo ibyo muba mushakana amakuru kandi ni byiza pe buriya ni byiza kugira ngo umuntu aguhamagare akwitabaza uhita ugira ute uhita umwakira vuba vuba sibyo utagomeza kuri kurenganiza umuntu kurenganya umuntu ngo aguhamagare ngo akubwire ati ngwino sibyo kuko nk'ejo twagiye ku murenge numva bari guhamagara ngo bari guhamagara ngo ku ijwi ry'amerika sibyo ndabareze ku ijwi ry'amerika muri guhamagara niko ngenda bitekereje nabyo nababwiye kuko bari bari kunuka iyo nza kuvuga mbona narwanye nabo sibyo kuko buriya iyo umuntu ubona afite umujinya wirinda kuvuga sibyo wirinda kuvuga rwose ubwo njyewe hagati yanjye njye namwe njye nta kibazo sibyo ikibazo aho ngifitanye ni bariya ariko ikosa njye nabashinza nubwo mu mpamvu ikosa njye mfite njye nta kosa mfite kuko iyo nza kuba mfite ikosa muba mwarabahamagaye mukababwira uti duhurire ku buyobozi bw'akagari twegeranye n'akagari cyangwa duhurire kuri teri ntabwo mwari kubanza kujya mu rugo kuko impamvu mwagiye mu rugo ntabwo nta n'isasi ndayumva noneho mugiye mu mudugudu si ibibazo byabereye sibyo si ibibazo byabereye wowe ikibazo ufite nuko twagiye mu rugo amakuru atangirwa aho ariho hose habe mu nzira habe mu muhanda habe mu rugo nanjye none njye kuba umumpamagaye nkaza ku kagari kuko mutansanze mu rugo ntabwo wari kubyemera njye nari kubyemera njye nari kubyemera impamvu nari kubyemera kandi washyizeho wendaga kubakubita oya hari umuntu n'umwe nigeze mbwira nabi narababwiye ni njyewe mwaje atari njye muje kureba mugiye kureba ibihaza mubanze murebe ibihaza nimurangiza kureba ibihaza kuko ari byo bibazanye njye nta kibazo ubwo muzashaka undi munsi muza mu ntebe none naje kukwirebera none mwaje kundeba sibyo murahamagara ndaza ako basi nizere ko pe hagati yanjye ntacyo zisigaye oya njye nta kibazo mfitanye namwe niba mwembe mwumva gihari njye nta kibazo mfitanye namwe simbazi namwe ni munzi sibyo ntabwo wavuga umuntu mfitanye ikibazo utamuzi niba icyo nshaka kuvuga ni ukuvuga ngo muri njye noneho ndanyuzwe kuko nanjye mvuze akarengane kanjye uranyuzwe njye ndanyuzwe uriya rwose njye ndanyuzwe ndi rwose sibyo ndanyuzwe rwose nta kibazo ariko gusa ndanyuze pe ariko ikibazo ni kimwe ariko byararangiye ubwo byarangiye narangije ikibazo gikuremo kuba twaragiye mu rugo nagusaba no kwivuza ikibazo cyo nticyabura kuba no kwivuza n'ejo bazanandega cyangwa se nk'uko tunaturanye bampaye piriyave y'amezi abiri mu gihe nishyuye gishize nishyuye mbizira ko ashize iminsi irindwi niba umuntu bamuha piriyave ese ubwo kose nakoze ndaye mu nzu umunsi umwe ubundi rimeze rite ku buryo wamupiriyave
mujye munsobanurira musobanure no muntu wese ageranye sibi nikute baza babanga uruhurura yaratuzanye uruhurura yamwe mu cyaraho ndavukiye irazingeza mu nzuzi wabo kubanga uruhurura ngo uruhurura ngo zaratuzanye nago uruhurura kuba zarato rero ndaruhurura ishobora no kuna kuzana ko niyaza nikugeze ndigushyire ngo ku muntu muziranye none wumva yuko bagusuzuguye yuko ari bakavukira ndaho ko batari kavukira icyo ngiye cyose cyo kibazo mfite ikibazo mfite nuko baneye iwanjye niba naba mu nzu zabo bari kuza bakambwira iti inzu ntabwo wemere kuyishyura givemo ntako amafaranga yanjye nkigendera ntabwo bari kuza kumuhotera sibyo kuko iyi saha iyo waza kugira umwe umenaho amavuta mba narapfuye sibyo cyangwa akajya n'undi upfa none se ko bavuga yuko ubwo twasoje ariko barihangana nyine byabaye byinshi ko bavuga yuko ngo mwabateye ubwoba yuko bazabica nawe urimo mu babateye ubwoba umubatera ubwoba umuntu utazi ahubwo ngewe ikintu cya mbere cyo nanakwishinganisha n'utwanjye mfite mu nzu n'akamatera mfite mu nzu sibyo ejo nazaza nkakabura nigire mu kazi wenda nanagize amahirwe yo gukira umuntu ngo ari kwishinganisha neza umuntu ari kwishinganisha ngo nzamwica nzica umuntu ntazi se nzica umuntu ntazi sinzi aho aba nzamwica gute reka turekere aho nk'uko birumvikane yuko ni ibintu birebire cyane kandi umuntu atava umuzingo cyane reka tutegereze urubanza ruzaba mukaburana ubona tuzamenya umwanzuro uzafatirwamo oya ngewe umwanzuro uzavamo nge uzanyura n'inzanga ndengana sibyo inzego z'ubuyobozi zizankiriza ikibazo nk'uko zansanze ndengana ibasanga ni mu makosa nabwo bazabakiriza ikibazo nk'uko basanze barengana sibyo nzanyurwa rwose nge nzanyurwa natanze ikibazo nabo batanga ikindi sibyo tujya kwa muganga twese tujyayo muri make utegereje umwanzuro nge ntegereje umwanzuro reka noneho twese utegereze umwanzuro ukuntu bizagenda n'igihe urubanza ruzaherwa muzatumenyesha tunarwitabire kugira ngo tuzamenye ngo bizarangira gute ntegereje umwanzuro ahubwo ngewe iki ijambo rya nyuma nge navuga niba abantu bagira uti warabuze ngo uzatwica babigaragaze bavuga uti dore umuntu wavuze ngo azabica ni uyu nguyu kuvuga ngo niba baragiye mu itangazamakuru bakavuga ngo kazungu azica abantu ni ikibazo ese ejo umuntu agize ikibazo cyangwa agakora impanuka ntabwo byakwitirira kazungu ni ikibazo urumva ko ahubwo aho wasaza ngewe nimeze ngira ikibazo kinarenze niyo mwebwe barababwiye ko navuze ko nzabica urumva ni ikibazo bavuze yuko mwavuze ko ngo bazabica ngo niko bagenda babwira nta kuvuga ngo twavuze ngo nge ni ngenyine ni nge ngenyine ese nabivuganye nande amakuru batanze niyo ndi kukubwira ntihakabe ikibazo ikibazo nikimara kuba ngo bihimbahimbire ibyabo se nk'ubwo ko baraye mu bihaza hakaba hari abantu bababonye baca ibyo bihaza ibihaza bakabifata bakabishyira ku muntu w'umumama w'umubyeyi uba wiryamiye ese umubyeyi yaraye mu bihaza bitemagura ese umubyeyi wagiye gutemagura ibihaza nijoro ni umubyeyi ni umuntu yagiye kubitemagura kuki atabijyanye mu nzu iwe ngo abibike mu nzu azabire ahubwo ngewe ikintu nshaka kugira ngo mubatubarize sibyo niba koko barengana ese ibyo bihaza bavuze bajyanye kuri ribu bagafata ibihaza ngo byaratemye ibyo bihaza byatemye na kazungu ibyo bihaza byatemye n'uwo mugore ibyo bihaza byatemye nani kubaza ngo ibihaza wenda ibihaza si ikibazo da bihaza biraribwa ntabwo ndo imyaka 30 mfite ntabwo nafate ahubwo icyo gihaza ntagifata nkakijyana iwanjye nkakibika nkazakirya sibyo ntazakirya noneho bazaza iwanjye abaze barebe ko ibyo bihaza nk'uko birimo cyangwa barebe ko mfite umuntu wagiye gutemagura ibyo bihaza ntibagashaka kugira ngo bakore ibintu by'ibyaha babyomeke ku bantu sibyo ntibumve ijambo ryanjye ryari ryo uravuze ngo ubwo niba bitemeye ibyo bihaza ibihaza hari abantu bababonye bavuga hari abantu babumvise bavuga ko ibihaza bagiye kubishyira ku mubyeyi uba muri icyo gipangu kandi umubyeyi ntabwo izo saha ntabwo yari kubyuka nijoro ngo agiye gutemagura ibihaza se yari kurenga umugabo we ngo agiye gutemagura ibihaza kuki atabizanye ibyo bihaza ngo abiteke ahubwo akabitemagura akajya kubijugunya muri rugo ese uwo murima nawe uri mu gipangu mutuyemo uwo murima uri mu gipangu ariko uri haruguru y'igipangu usibye ko uzengurutse urazengurukije ubwo njye nibaza ese kandi ikindi nanone akandi kantu nibagiwe sibyo niba abantu
izo nza atari zabo sibyo atari zabo nge numva inzego z'ubuyobozi zakagombye zakagombye kubaga sopo kuza gutera abantu baba muri icyo gipangu kuko ese ko baduhaye period abandi bazaza nabo bazaba period cyeka niba bumva ko izo nzu zitazajya zikodesha inzu si zabo inzu zifite nyirazo sibyo kuki batanga period priyave ese bafite inzu zabo nibura bavuga uti reka wenda tubigenze tubahe priyave njye ndumva ako kantu mwazaba tubariza se ziranzu ni izanyu ese ziranzu hari ukuntu baziba batwaye wenda mu buryo wenda butazwi mukaba mwararenganye kuri ziranzu ndakeka byose barabishyize mu kirego oya ibyo ngibyo ntabwo nabivuze mu kirego sibyo ariko ibyo byose ikirego nikijya mu mizi kiga byose bizavugwa hari byose bizavugwa kuko impamvu mbivugiye hano hari ibyo navuze bambuza bambwira ngo ibyo ngibyo ntabwo ari ngombwa sibyo kuko niba umuntu avuga ngo aze guca igihaza si wowe wagihinze sibyo igihaza si wowe wagihinze ese aza kugica nkane wenda kuko baturega ibyo bihaza natwe wenda tuzamenye ngo ibyo bihaza koko ni ibyabo ikindi akandi nanone sibyo niba hari inzira ibyo bibaza bikaba bibazana sibyo bikaba ari byo bibazana kuza guteza intambara njye numva hari inzira ijya kubihaza bajya bariho baca ntibagace mu gipangu njye numva ijambo ryanjye ryari iryo ahasigaye niba ndengana cyangwa niba barengana bazarenganurwe nanjye ndenganurwe murakoze rwose Imana ibahe umugisha.